Лемичу. Ikinamico namwe mwese mwumva Radio Rwanda mwiriweho indamutsa zabateguriye umukino witwa mbaya kingati menye burya rero mu mutima w'umuntu habamwe imigambi myinshi umuntu akayicura akayicuranura bitamuhira buze mu mashyi no mu mudi watangiye kubunza imitima abamubonye bakamuvugiraho ngo yo ngo abaya kingati menye haho muri uyu mukino muri bwumva ukuntu umukobwa uzamukunda yatatiye umusore akamutiyo gihera yikanze undi musore ufite igiceri bityo aba yibagije kukanura cyane Imana igafata iryayo uko byagenze rero burya iba ari umupfu kandi ngo n'ubwenge buhera ubundi ngo umuntu abwibuka ajya gusaza Rukundo. Rukundo we. Karame. Yuko ari? Yagiye kwa songa kubasura ngo barwaje umwana. Hey. Muna wawe se we. Yagiye guca cyare kinyana. Hmm. Enda hano mboni cyo kwibariza sha. Yendaje. Eh. Eko yicara uva. Nakoze. Akira no kurwa gutikuro sha. No mushyuhira ariko ruha nahiye. Urakora igishyushye. Murakoze. Bameze neza. Arute kure mwana wanjye. Twe twitereye ubutoki. Ndumva kameze neza da. Umva katuvamo. Kagishyushye bwose ariko kameze neza. Eh, nikoze ja. Nikoye. Karame. Ibyo nyumva ukaso nanjye kuntu nta kintu ujya wibaza. Ibyo nibaza. Cici. Yambaye. Ubwo se uzayihabamo na ryari? Ye ni nuzo zyanje ko nsaba bisa. Eya kiya yanga yakomashye batubisa. Inzu yawe so zayibamo wenyine. None si nabigenza ni. Uretse kugikwa nanjye ibyo nabitekerezaga ubwo muzasabira. Nikuye ndabyumva. Ntagakobwa so uravugana na kuntu ngo zaje kugusabira nkuko uvuze koko. Bikata kugeza ubu ntako. Ariko se siwe mwarimo kwiriye kubingiramo yampaye. Tukuramagiriza se. None se. Mwaki. Turashikije rwose. Koja kumba n'abasore b'iki gihe aribo birambagiriza. Bakisabira ndetse bakarongora ababyeyi babo batabizi. Abapfuye agasoni ngo babatumira hamwe na rubanda ngo baze gutaha ubukwe. Ubona twe twabikugiramo duti. Ewe, reka da. Genda wane ibyo ngibyo ntabishobora. Mwarimo kwiriye kubingiramo. Cyakora ariko nyine mbere yo kubingiramo mwareka nkabanza nkiyuzura ziriya nzu yanjye nkazabonaho nyuri uwo mwana w'umunyarwanda nibyo sha ufite ibitekerezo bya kigabo cyakora rero ntabwo yatuza gusabira mu gihe ucyubaka use ko nari ntegereje igisubizo cy'akazi nasabye nti mwareka nkabanza nkakabona none ibindi bigakorwa nyuma kazi iki ye hajya ngo mukuru wawe yagusabye akazi muri etiro gakorwa nyuma kazi iki ye hajya ngo mukuru wawe yagusabye akazi muri etiro yari yakansabiye yo baranambwiye ngo nsaze kureba igisubizo ejo nikuze ja ndakumva yari wamfashaga muri uru rugo kamuna kawe nakuru ntazi ibyako mu gihe kazaba karangijwe munani na mukuru wawe wibiri wa leta none nawe urashaka kunsigana nanjye ku yungu yo rwaragurika koko abanza mwishubuza agiye nyine none se murabona ikibi nabigenzane burya akazi ni ngombwa umuntu agize amahirwe akakabona ni ngombwa mbere y'ibindi byose da nikuye utandaze wakazi wafata isuka gahinga ya buri mutunga none se uwo mubona wakijwe n'isuka ninde koko gira isuka mima ibi turimo tumwa bivahe si mwisuka cyane igitangaza rwose nikuye mukuru wawe uri buvuye iburayi ntiyatubwiye kuba minisitiri bifuza guhinga ntibayibone ubwo se ubarusha iki yewe cyakora ibyo nibyo koko ndabyumvise ariko rero wabona n'akazi nyine kamuhesha ifaranga akanahinga ariko rya faranga ry'akazi naryo ryiyongeraho ndabona atabura kumererwa neza cyane yes oya
aho nta kibazo mbibonamo gyewe umuntu yajya mugenzura cyane ugira kugenzura ugenzura umuntu w'iki gihe umugenzura no kugenzura kugira ngo yo mugenzure ku buryo atakurya ibyawe ngaha akaze ka leta kaguye rero sibwo bakwirukanye koko nibyo yewe uzi koko ko ari byo nibyo ndumva umunyamurava ku kazi byatabishobora ega ntiyabishobora koko keza yisimo kimwe yemeye guhinga byonyine akabyigukira nawe bakoze ba leta ubona ibiherwe nyamara ntibamurusha ubukungu nk'ubwo yewe keretse atabonye birya ngo babitsembe ubusemi saa guhora ahinga ubona teze kuzakizwa n'iki koko uriya bari abana be cumi na babiri b'intarurana bazamukundira kuba umukungu nuko ari umuhinzi yakirirwa ye nubwo nakubwira ngo ushaka umugore ukwiye kwifatira gisumu ukazabyara bake uzashobora kurira muri aka gasambu kacu kangana urwara rega nk'uko nayibabwiye mubishoboye mwansabira ye nikuye agakobwa si nakubwira ngo ushaka umugore ukwiye kwifatira gisumu ukazabyara bake uzashobora kurira muri aka gasambu kacu kangana urwara rega nk'uko nayibabwiye mubishoboye mwansabira ye nikuye agakobwa si mwaravuganye yewe kugeza ubu ntawe twavuganye ariko hariho ntekereza nindi sha wa mukobwa witwa uzamukunda wo kwa nkiko kwa nkiko muyo yabatindi banyakujya sha none se kuba umukobwa nkunda nanjye nkaba mukunda mwagira ngo bigende bityo niko se sha ko umuntu yasabaga mu muryango azisunga ukamugirira akamaro ukagira icyo umumarira mu byago cyangwa se mu byiza ubona kwa nkiko bazatumarira iki unaniwe gusaba ka gakobwa kariya kitwa ka minisitiri ko kwa semoko ngo byibuze nyaruma zadutabare mukunda kariya kari umuntu akaba gashuri ndi karagize umwaka wa munani ngo ngaho urajya mu bakene batagira n'urwa rwo kwishimisha washe none se ko nasabaga urukundo nasabaga amashuri nuko cyabaye unaniwe kwiteganyiriza ngo ngaha ni urukundo urukundo tuzarurya umugore wawe suzamukunda umurye munsi mwakenye cyangwa mwabuze icyo murya mwabuze gitabara ngiye nkubwiye usimugusabiye kibyimbye kimeneke ibyo ni ibyanyu cyakora njyewe nifuza kuzamukunda rwose umva arankunda nanjye nkamukunda ubwirwa n'iki kwagukunda hari icyo waguhaye sha yewe yampaye umutima we erega no kutamuzi ni hoho haba ku mubiri haba ku mutima yewe umubonye wamushima mba ndamacima mushima se mushima iki ndi ndashima abato mpurihe nabo ukagira umwana we nimubashime mwirungano uretse ko washatse no kunkanika reka ntuye kukubabaza urajye kuvugana nawe niyemera nzamugusabira hasigaye muzirwarize yahawe murakoze nta kubisa ejo ndazindukirayo ngaho subira mu minima yawe ndanewe ko wa muhungu yabazanye n'icyarire uraho mwana wa muraho musaza urakomeye mukomere bya witwa ndesha nitwa rukundo nuko sha sho ndahara gusabira mwa reba uri umugabo ntabwo yari yansabira buzamuku karame uyu nusuhuze undi mwana iri kuzamuku ndaza gusuhuze ariko ugomba kuba yari yahuye n'imirimo myinshi ese ni urahuza muku yeza kuse iteka ryose ni amahoro se ni amahoro ngo kutajyaga sugera ntuhagejejwe n'amahoro ruku hagejejwe n'amahoro da yarinje kubasura ariko suretse ibyo ngibyo uwo dusuye kangahe ko kuzamuku yewe noneho ubwo udusuye nanjye nzabasura yewe ubundi nari nturutse hariya hakurya kureba masenge uretse ko nanze guca ku rugo ubu ndabona ngiye yaba yaravuye mu bitaro sha iyi mu bitaro yavuyeyo ko numvise yarwaye yarembye iyi yavuyeyo ubungubu arasindagira da nzuhurize iwanyu yenda basuhuza urya mukuru wawe aracyakora ku kibuye ashwida ntimwabimenye se ubu bamwimuriye ikibungo ariko u rwanda rwose agiye kuruzenguruka ugenda yagiye ku kibuye avuye igikongoro
Iyi niho yaravuye. Erega niko bigenda ku kazi ka leta. Umuntu bamuyimuriraho kare nta kundi byari kugenda. Kugira nta kana barabona. Oya, kugeza ubu ntako. Ni ibyago bagize. Yewe ndabona nyarutse. Yee. Ngaho mubeho. Mubeho murakoze. Nzashaka umwanya ngaruke kubasura. Nuko nuko. Yee. Ubasuhuze. Yee. Uzamuku. Karame. Muherekeze ariko ntutinde. Ndatinda. Uzamuku. Karame. Gusinge nkugendereye ba. Aha, ungendereye se dawe unyitayeho. Aho nitaho kukurusha nibandi uzamuku. Kuko mu nkunda rwe numero ya mbere. Reka wimpire itotsi ye. Bikuzamuku. Kurya najyaga ngira ngo ziko ngukunda none nibeshyaga. Ariko usigiye kunzi kunkunda. Ye, ubizi. Ndabizi. Ndabizi. Cyo ni ibyanjye. Ye. Ngihorera nta mabanga yanjye rwose. Ubwo so nkunda te kandi ufite ubyumvisha. Nta uvuga twose ma. Niko. Cyakora unyemereye ntajya nkubwira twose nkaturangiza ntacyo nguhishe. Nakwemera neza. Anyemere gusa uwo uri muto utakumva ibyo kunyemerera nyine nshaka kuvuga. Wemeye ko tubana. Ego dusanzwe tutabana se ruku. Oya. Ndavuga ibyo kubana mu rugo rwa twembi. Wanyu ni wacu se hadutwaye iki? Tuzi se ko ari wo murage wa basogokuruza ngo umuhungu n'umukobwa bazasiga iwabo babana karamata. Ibyo ntubizi koko? Ese nibyo wavugaga? None wagira ngo ni ibindi bihe navugaga. Nibyo navugaga? Reka baragutanze waga. Ye? Koko se? Banduza muku. Abagutanze kubimbaza. Winyinisha? Oya mbwiza ukuri disi winyinisha rwose umpe igisubizo nyacyo. Dore igihe cyo gukina kiracyariho. Ariko se koko ubwo urakomeje? Kusagira ngo ndakubeshya. Dore n'ikimenyimenyi. Si kumana narubonana. Aho ni urwandiko. Ni urwo nari nakwandikiye nkeka ko tutari buhure ndanarwizanira. Dore nguru. None we mansome numve. Reka ndanze. Oya mve se nkore urupapuro. Oya mpa ndebe yewe. Urarujyana he se ko wambwiye nyine ko bantanze? Oya zana. Urarujyana he ko wasabwe? Oya zana ndebe yewe. Kakira. Reka nsome numve ko wari wanyandikiye. Reka ndebe. Ego nuko reka ndebe ibyo wari wanditse. Hasi murebe nawe. Yereka nsome numve. Ko nihebeye uzamukunda. Ubwo se koko waranyihebeye ruku. Yarakwiyebeye koko. Ese ubibwirwe ni iki? Yereka nsome. Ikindi kukwandikira ni ukugusaba urukundo rw'umubano rushingiye ku kubakana urugo rwa twembi. Ningiye igisubizo cyawe cyiza. Uwo muzabana iteka rukundo. Ko se ruku? Ndakumva. Koko wari ukomeje? Yo, ariko mbivuge ni. Yo. Yaba washoboraga kureba rwose. Ukorosora igituza ntukiri iki ngiki. Yaba washobora kucyorosora ngo urebe urukundo ruri mu mutima wanjye, urukundo ngufitiye. Ese igira hino nkwereke. Ndakora ku mutima wumva ukuntu utera. Kuraho. Yo. Koko disi uratera bidasanzwe. Ntiyumvye? Reka nanjye nkore ko wawe numve koko niba nawe umuntu. Oya wikwirirwa ukoraho n'uwangira ugukunda. Koko se? Mbyizere? Ku buryo twabana koko? Ariko rero ni ukubanza kubaza iwacu. Si ko bigenda se nyine ubundi. Ntabwo nakujyana ntababwiye. Nakubwo ni iwacu bazaza ntabwo ari jyewe da. Bazaze rero nta kibazo. Uzamuku. Karame. Kurumva bishimbuzaho mbihera rwose. Sikuntu bishimishije. Gusa uranyemereye? Ntumbeshya? Oya. Wemeye kuwanjye pe. Birashoboka se? Uzamuku. Ndumva urukundo nakukundaga rwikubye inshuro ijana. Ubu umutima wanjye umerewe neza uratuje. Yo, nanjye nuko ruku. Yo. Nikuzamuku. Karame. Ose wanyirira byemera tuzashyingirwa ryari ra? Ariko urasetsa ye. Utaremererwa ugakora programme yo gushyingirwa. Ni ngombwa kuyikora da none se hari ikibazo ubu ntubaye wanjye nyine. Yego. Ubu se ariko batemeye ubundi ntabwo waza tukibanira.
Ngizana. Kujyana ku mukobwa subona ari umuco twashyigikira rukuru. Ashwe. Ariko koko ntabwo ari byiza. Ariko se burya ababyeyi batemeye ko abana babana kandi bikundaniraga baramutse bibaniye hari ikibazo kibirimo. Yewe ku bwanjye nta kibi kirimo. Yerutse gusaba kenshi bitera rwaserera hagati y'abana n'ababyeyi. Ariko koko. Cyokora rero ababyeyi bagitsimbaraye ku muco wo kubengesha abana babo bitwaje amoko imiryango n'amadini n'inzangano bakwiye rwose kwiyumvisha bakabireka ubundi bwo bakareka abana babo bakibanira n'abo bishimiye rwose urumva atari byo yewe ibyo ni byo byo kurwanya amoko imiryango n'amadini ndetse n'ubukire bamwe bitwaza bakanga gushyingira abakene nabyo ntiwabivuze ariko bibaho bibaho rwose ariko rero nubwo bibaho ibi by'inzangano z'imiryango byo mbona bikomeye umuntu ntaho yabihera ngo babirengeho babandi birakomeye yewe urabizi kera ndabona bashyingirana ku mibanire mishya y'abo bana yatuma urwango ndetse n'inzigo bishira kugeza ubwo bizibagirana rwose abo bana bakaba bagahuza imiryango ye ariko hari n'ikintu utibutse di hari ikintu utibutse iki cy'inkwano zirengeje bya mirenge izi nkwano baca umusore ugasanga bati rwose niba utazibonye ntabwo muzabana nuko bigatuma bikundaniye nyine badashobora kwibanira yewe koko ibyo nabyo si byiza cyokora ndibwira ko ababyeyi bazagenda babyiyumvisha gahoro gahoro kugeza igihe rwose bizashirira uzamukuru uzi ko twarengereye ariko ibyo bibazo tubiherera ababyeyi tuvugira ibitureba ni kuzamuku ubu ko wemeye ko ngusaba ahantu uzajya unyihisha woshya kaba abandi ba kera bihishanaga kubera ko babaga barasabanye cyangwa se ukanga ko tujyana no mu gitaramo igihe cyabonetse cyangwa se tugatemberana ahantu uzajya ubyangara ngo bareka byo ni umuco ushaje ubwo se nzaba mu ijoro aryana cyakora rero kandi rukundo hari ikintu abasore b'iki gihe mukwiye kwirinda ntikese kandi ni icyo cyo gutemberana n'abakobwa kugeza ubwo mubarerura ngaho mu bitaramo ngaya amajoro ndetse bamwe bakararirana bikageza n'ubwo babitwariramo inda icyo ni igitekerezo cyakora ibyo nanjye simbishyigikiye namba ashwi rwose ni bibi ashwi urubyiruko rwari rukwiye kwisubiraho rukabireka ariko ubundi muzi ko abahungu mushobora kwiyongereza mu buryo mutazi koko ngo ngaha muri mu maraha ya kijyambere tutese uzi ko ushobora kurerura umukobwa wasabye amaherezo ukiyoneshereza utabizi ndetse na yanda wibwiraga ngo ni iyawe niba ari iyawe koko aha yewe uzamukuru uzi ko ufite ibitekerezo bihamye kuko mu bikore ntacyo nkinze namba rwose cyakora humura da ntabwo nziyoneshereza se nshobora kurya imboga zitagabuye aya ndabyanze rwose humura ari wowe niko nkubwira ko kugashimishije rero akahezi siko nabonye akazi ejo nabonye urwandiko rwo muri leta rurumbwira ngo nzaze gutangira akazi ndwaye ubundi rukundo ni amahirwe ni ukuri nubwo nari nabimbeye ko tubana nta kazi ufite ubu rwose birushijeho kunezeza ubwo tuzaba dufite akazi ka twembi dukora twembi ngo uzakora mu biki se disi rukundo nasabye akazi kuba umagazini ye kubika ibikoresho rero niko nari nasabye nuko di nyagasana himbazwe rwose nizere wowe ko bazagutangiza amafaranga y'ibyaguye ngo bazantangiza bitanu byose kuri make se siko njye muri upirwa bantangije ibihumbi bitandatu bitandatu ariko se nawe ugereranije buri upirwa na hiti urabona hari aho bihuriye yewe ntacyo bitwaye byose ni ibijya hamwe ubwo se ntituzaba dukorera cumi na kimwe twembi reka numve nibyo cumi na kimwe bizajya byinjira mu rugo rwacu nuko rwose yewe ruku reka ngende iwacu batangira kumpamagara yo uragiye reka ngende kuzamuka kuko numva satanjirandira niko reka nishyano uyanza kubabwira kuri butinde ntituba tuyangije kandi gasaha di tugakomeza tukiganirira numva utamva iruhande yo desi we nanjye nuko
Ni yari kureka tutica umuco. Ati tutica umuco. Ni igihe cyo kudatandukana n'ubishaka n'ikizatinda kuza. Naheje ahubwo. Yee. Wacu baraye bari buzi banyu. Uramuke. Yee, amarayi baruguruwe. Yee, ngaho uramuke. Yee, uramuke. Yego. Ijoro ryiza. Yego nawe. Браво, Емме, вы, Карам, браво. Браво, на вы. Эго. Это не так, браво, та. Эго. Итак, браво, не засе. Эго. Макуру чита. Меса. И, когда вы рука, как вы дочуете, не пару вас имеете. Ты си на рабуза каня. Эго, урджо. Эго, урджо, урго, урарусян. И, урубикан. Эго. Munsi warushinzu zawe umbwira. Urya ngo ngutezejo n'umwana w'umunyarwanda sha. Makuru kisa narukundara. Ye waraho. Ye nubu wabona ageza hanga hava mu mupira wabereye hepa hanga. Eh. Ege ubu ngubu ibyanyu byararangiye. Uburi madamu urukundo. Ariko yebyo neza. Komera madamu. Ese we umenye ko yatangiye akazi di? Narabyumvise ra. Harya ngo akora mu retiro. Yego wa. Ni magazini. Ubu niwe ushinzwe kubika ibikoresho? Umunsi se yabirigishije? Yego twakenye sike. Ose se n'akandi gakuru di? Kankoze se wa. Se ariko ubundi wabanje kwicara. Yewe ra. Ya ndaho cyara. Yewe reka nkuzanira akagage. Nzanira. Nsomeho. Wari usanze nari ndimo kunywa. Murakoze. Nuko rwose ntabwo nari nguherutse. Kano kakageze ukuntu karyoshye. Nako wamuhishiye. None se. Ndabyumvise. Hagatunganyije da. Ibyari ngo banyu se bo bagiye hehe? Yewe bagiye gutaha ubukwe ruguru iriya. Yego yego. Ngaho se nyine nkoze aka gakuru kagishyushye wambwiraga. Niko wari uzi se ko tuzajya mu nama yo gushyingirwa mu kiliziya kuwa gatanu? Koko se di? Reka birarangiye barakujyanye. Barangiranye disi. Ariko se uzamuko karabe. Komana uriya musore wawe koko aho muzashoboka nawe agacwawe? Ye kukize wawe simbizi. Umusore uhora mu mwenda umwe ubona koko hari ikintu azakugezaho? Ye ubukene se bwo bwatuma tutabana da? Sinamenya. Ubwo afite akazi nanjye nkaba ngafite tuzahora kuzuzanya ngo ubukene bushire koko? Guhora mu kabari kwe se bizatuma mugira icyo mugeraho? Yego hari abagabo batanywa ama banywa baro rero wawe warashogesheje. Abuze umusaza wanjye ukuntu yari amwega yananiwe kwigenza kubera inzoga. Reka wa. Yego sinamenya. Noneho naza ndabimubaza. Reka da yakwica. Uzabimubaze wamwibone da. Ariko mbese uzi n'ikindi? Niki? Aha. Uzi ko ngo nyoko ubukwe aruga? Ariko mana ntibishoboka. Ngo araruga ni ukuri. Ariko mana y'i Rwanda. Ibyo bintu birashoboka se? Ni ukuri nabyumva nyamukeya wa muramukazi wanjye. Avuga ko ari we ngo waroze umukazana we kutabyara. Yego umukazana we? Umugore wa mukuru wa Rukundo se? Undi mukazana agira se ni wowe. Ni wenyine. Yego mana ngo wamuroze kutabyara? Cyore. Hari uwakuregera umwana we kutabyara? Nyamara ngo ni we da. Nawe se umuntu umaze imyaka itandatu yose ashyingiwe abo bashyingiriwe rimwe bose abana babo ntibiga? Aha ubwo ni uko igihe cye kitaragera cyangwa se hakaba ari indi mpamvu? Indi mpamvu yeze nyine atari uburozi. Uburozi da? Koko se di? Yewe use rwose ngiye ntazandoga. Gerayo gusa ahubwo urebe. Sha wowe ni ukugukonja natagukonja konja ugasigara umeze nk'igikoba cyaguye mu muriro uzangayo. Yewe ari wabikira Mariya nyina wa Yezu we. Yewe ndakubwira ukanga kumva ariko ngo araruga aranuma. Mana we. Baramurahiriye. Umva umuntu dore yakwihanganira ubukene koko nk'uko wabivugaga. Ariko se wakwihanganira uburozi koko ninde?
Usemana nje mbigire niwe, serwose nanjye kujyayo. Nje nditabusina, nje tabusina ajyayo. Ubwo soba ni mpamvu nabona ya ntanye narukunda ari. Mpamvu izo se ninke. Ariko ti, yego icyo utazi n'uburozi. Ntaho nabihera. Ngaho nakazi kawe, zaba ndeba. Uzicuza nyuma. Reka nigendera ataruhira no kunsanga hano na mama we. Yewe ngaho genda. Ariko desi biranyobeye. Ndi uzamuko. Uziko nari ngiye ko nari nkusubiraneye ibarwa birashoboka se kandi byo yari wahugijwe se niki cyatumye utarumbaka reko se yarinzanye nde akiri imande ego niyo nahugijwe nibyo twaganiriye kandi nari naravanye kuri paruwase mpitira hano nyine ngo ndukuzanire yereka mfungure ndebe ndebe Urabona se utamuzi wakwandikiye. Yewe ahubwo yashyize cyane ati yagushimiye ati yagushimiye ifoto yawe wamwoherereje hereje Noheli nziza Noheli nziza ugukunda nije ugukunda agakunda nagakire uza mukunda yego di usanga atari byo ariko rero disi wacu bazanyica we bakwicaza bakwicira iki bazaba biboneye mu kukize nyamukwe ha ngo barakwica ntibizanyorohera reka nza kubivugana ahubwo n'umukecuru wawe ndabimwemeza nawe natabyemeza suzangaye aha bwo byatunganye yewe uzagerageze ariko disi sinzakira na rubanda we rubanda ariko rubanda iki ruzakugira gute rubanda se nirwo ruzakubakira rubanda aha reka tuzareba hari ubwo nokurushyira mu posta ahubwo ndibutse di arimo umuntu w'umugabo wanjye uzajya ibutare azagendesha waza arumuhaye arujyana kandi akazagarukana igisubizo ubwo se azamenya aho uw'imana aba yaruhaye inshuti y'umugabo wanjye akazaruha agakire nyine nibyo de naho ubundi rugiye mu iposita rwatinda kubageraho kandi ndeba noheri byatinda ndahubwo si sinya hanyuma ndunyarukane ubundi gakire ntuza rukundo mwihorere fata gakireho gusha mu mafaranga wanjyanayo reka nsinye ariko se rukundo ariko ari kwikiza mana nyihera nigendere yewe yakira ndagiye ahubwo mpitse ngenda bataruhira no kunsanga hano bavuye mu mupira yewe ngaho genda tabu wewe urabeho ngaho urabeho di ariko disi urankoreye ngaho iro turangijije ngenda ngiye kurya amafaranga yewe ngaho nzawe kunandeba niriho umye wicaye mu madini yewe n'ukuntu twabanye ta oya disi nonse nabirota ngaho genda urankoreye tabu wewe urabe nkose yewe yewe ariko se ubuse mpamukiye rukundo wankunze koko kuba naremeye ko nsaba agakwa nkemera gushyingirwa muri komine nkamusinyira none nkaba mwanze koko aho ibi bintu bizanga ubuhoro yewe simbizi ariko se ku mugani wa tabu kundeba rukundo ntakajya mugereranije na gakire bikubiteho nuko akorera ibihumbi bitanu nkorera bitandatu ko cumi na kimwe bitazagira icyo bitumarira na nyina uroga yewe ariko we ni ukumubeshyera
ariko se ko ndeba abasore basigaye banshikira koko niteje ubukire narimbonye ngo ngaho n'urukundo ashwe ariko se ko nasinye ato sinjye gucana imbagara kwa rukundo nibyo nyine ariko se nzagaragaza impamvu ki mu rukiko rw'iremezo ose niteje ubukire bwa gakire wumva ugiye kugura indege koko have tabo ntanshuka ndamwanze ntashite ikibyimbye kizameneke nibyo mire mire sha bite gutashye wahindurije barwaye oya acyo ndwaye ko ndebure ba nkimbogo yishye rya ngumbi byavugende kibite agende cyeneza nikosha aho nta gikoresho cy'abandi baba wabuze ku kazi ashwe ntacyo uramenye dawe uramenye sinakwiye n'ibyo ndi harita yego ni gitangaza ize ko ndebe ukwe buri hafi gutaha ubwo ni kuzajya utaha iwawe mu rugo rwawe koko ufuhira bimeze aho ngaho bimeze bityo ngo ukwe utaha nimwisubiriza amerwa mwisa kugisha unamugirije impuhwe abandi ndabeshyerwe ntushaka kurongora ndongora ndongora se ndongora nde yaho nako ryaho buza ryawe byarangiye rero yapfuye niyapfa yabaye icyo wacyo ntazi nkomeza kubaza ntusubize ubona uko nkina nawe niba yasaze niba ari muzima sinamenya duhuriye ku bitaro ava ku kazi hanyuma nk'uko bisanzwe ngiye kumusuhuza ibintu yambwiye biragatsindwa na nyagasani akugenje ati ewe ngize ngo ndamuramutse nk'uko bisanzwe ankubita ijanja iyo n'igihe mubajije agira atya aracira ari wowe acira hari icyo acira nyine iyo ugakubita urushyisha atangiye gusuzugura ataragera no mu rwawe reka da reka wakagira imana we ahubwo yakurikijeho n'ibindi bigambo bitagira uko bisa ibigambo byinshi bibi ngo ntagiye kujya mu batindi abasinzi abarozi n'ibindi ntavuze ngo batindi abasinzi n'abarozi n'ibandi ngaho rero mwambaza kuko utambeshye ntacyo mwapfuye umisha wa mwana we ashwita ntacyo ni impamo ya mungu ntacyo ubwo yavuze ibyo byose nta mvano umisha wa mwana we ashwita ntacyo ni impamo ya mungu ntacyo ubwo yavuze ibyo byose nta mvano reka ntacyo mwapfuye nzarekengera imanano yanyu ya buri kanya ngiye kwa nkiko mvuye kwa nkiko vuga ibyo mwazibunanijeho reka kumvira nabi ntacyo ni ukuri kw'imana cyakora hari umusore dukorana muri etiru wambwiye ko yumvise ngo waba uzamukunda bavuga ko ubukwe bwapfuye ngo bwapfuye kiswe nanjye hari umucuruzi utarukize cyane ushaka kumurongora ngo uzanataha ejo bundi kuri noheli kuri noheli mu byumweru gitaha ejo bundi ntibishoboka nyamara byashoboka ubwo si wawe kuko urakeka ko wababizi cyangwa bazamutera iruhande ntikuye ejo bundi siko bitwerezaga ngo bazabone uko badushyingira yenda barashaka gushyingira uwo mucuruzi aho twaba babiri inzoga niha byanjye bigahera oya ubwo ntabwo bizahera ariko bashobora kumushyingira undi da ntabwo ari igitangaza bamutanga ariko se muri za porogaramu zanyu ntiwari wambwiye ko umwemererwe ko twazajya mu nama yo gushyingirwa ku wa gatanu ntari nariteguye kujyana n'inzoga y'inama dore ntibibuka ko naguze ubukire kwa rwangarinde bwo gushyira muri uru rwagwa ntazi erega ni nako burya twari twabyemeranijwe uretse ko umuhungu nyine yambwiye ko nyamukobwa yavuze ko iyo nama atazanayijyamo uzamukunda uzamukunda nyine ibise byayo impamo koko yewe bishatse byanaba byo none se ko ejo nanyuze iwabo mvuye umupira ariko ukuntu yanyakiriye n'uburyo twavuganaga yo wasangaga atari ibisanzwe yarameze ati nabonaga mvugisha afite igihunga yitse imitima mbese mbona afite ibitekerezo byinshi ushaka undi yaba atwite ibyo sinabihamya simbizi rwose niwe ko hari ikindi cyabiteye bituma namukurikirana ariko
ariko hari ikintu rwose ndashira amakenga iki kuko nabonye wa mugore tabu namubonye avuyeyo yirukanka yihuta asa n'umpunga ashora ko hari icyo amonteranije ho burya ntabwo njya mushira amakenga rwose tabu uje umwirinda umva nkubwire tere ngo sinzi icyo yigeze gucabiranya aho namukuru wa uri niba ari amafaranga tabu yamwibye niba mama ari iki ntabwo nibuka neza umukuru wanjye niba umukuru wa uri ndabyibutse ndabyibutse rwose wigeze kumuha amafaranga ndaramukubita ngaho ukiriye kubaza rero ashobora ko ari we bateranije nta wundi uzabigenzure nkubwire ariko siko ya uzamukunda se ubwo ntiyari kugira icyo abimbwira hakanyibariza kwiyumvira ibintu bihinduka gutya bikaba bigezwa ndabuga mu kanya gato urabizi noneho reka nkwereke ejo nzajyayo kandi ariko n'ubundi ari kuzajyaho njya kumubaza umunsi w'inama noneho nzajyaho mbabaze numve icyo babitekerezaho numve icyo bansubiza nshya ni mama kandi nazamenya ko bikomeye tuzahita dukora nuna tujye gusaba ahandi cyakora icyo nane rumenye ko ubwo tuzahomba inzoga nta gusa tuzabona gukoranura oya genda uva tutahita dukoranura ntabwo twashoboka tubikora ahubwo ndagira ngo turebe ukuntu natwe twabahima maze uwo mukobwa baramuka bamushyingiye ahandi tukabonana twabahima dutesha tuzabahima rwose ubwo twamaze gushyingirwa muri komine ni ukuvuga ko ari umugore wanjye byanze bikunze ndibwo rero ko nta wundi ushobora kumujyana amujyanye twabarega mu rukiko bakabaca amafaranga igihano gikomeye ni koko ja uzi ko mbyibutse dore hari umugabo wa haruguru hariya hano bugufi rwose aho ngaho bugufi ya komine Kigombe wacyo umugore wundi koko se bamureze bamukira ikinzima y'amafaranga koko aho ntiwumva niko byagenze noneho rero natwe tuzabihorere niba mushyingira undi tuzabareke natwe rake tuyegukane ikibazo ukiri naha natamushyingira se bikaba kutubenga gusa ubwo amaherezo azaba yahe awa bizaba ari ukutubenga gusa tuzabyihorere natwe turebe niba bazaza kutwibutsa bakatubwira umunsi wo gushyingirwa cyangwa se n'ibipfa buheriheri tuzarebe ko atari bo bazajya gusaba ubutane ubwo se wagukira aho sha mbaye iki ntacyo rwose sha n'umuntu ubanza utarashaka kurongora n'igihe wakugomereye oyada narabishaka gusa wowe ntiwirebera neza ko umukobwa mbege imbere ya ritari wagira ngo mbigenze ne itangaza cyakora hame tuzaruhanya na rindi burugumesitiri yivugiye ko ari umugore wanjye nka umugabo we uzamushaka ni impamo y'imana da tuzakizwa noneho buretse ejo nzajya kumva akabavamo nzavayo mbizi niko bimeze reka umunsi tubwire icyamuzanye ntanze ugitagira ijambo nibyo kuko burya kuko ngo ntanze ugitagira ijambo ariko burya n'amagambo aryo hasubiwemo ngira ngo uzi ko mu kwezi gushize ubwo mperuka wansezeranije ko nituva gusezeranya abana muri komine nzaza ukambwira umunsi uzakingirira wo mu kiliziya kubera rero inama yo gusaba gushyingirwa izaba kwa gatanu narinje ngo dusezerane igihe uzakingirira amagambo yanjye rwose ni ayo ngayo urakoze ubundi nagombaga kukwemerera tukazaza mu nama nuko twari twabisezeranye yego none umukobwa wanjye aragwaye ahubwo nari hafi kuza kukubwira ko agwaye ku munsi wahindutse ubwo munsi azakirira nzaba ngutumaho tubone kujya mu nama ntabwo tukigeye kwa gatanu byahindutse yego nibyo ariko si kuvuga ngo umukobwa wawe ararwaye ku mwambu najya ku kazi yewe ubanza n'uyu munsi naba namubonye urabitiranye indwara yamubuza kujya mu nama kwa gatanu n'indwara ki iyo ndwara ntisanzwe mu rwanda nk'iko ntisanzwe nyine ubwo se urashaka kuvuga ko umukobwa wanjye atagwara erega n'ubundi umukobwa n'urwara simbihakana none se icyo mvuga gusa
nuko yaba yirwaza cyangwa zakaba ari wowe muvugira ko azabarwaye nyuma ari muzimu reka tureke gutirana amagambo kubyo ko tuzashaka undi munsi utari wa gatanu ta ubuzategereze nzagutumaho maze tuze muri iyo namushaka urumva nubona kandi urambiwe uzaze ngusubize ibyawe uko wabimbaye niko ngibifite bose ntabwo ndi umukene ngo narabiriye ntuyirya nditunze ntuyirya minwe ubukwe bwawe bwarapfuye se nkikuye ufase bupfa iki ntibuzima bupfa ngo nindambirwe nzaza nikuye ngo nindambirwa nzaza nsubize ibyanjye bose sigaje sini nzoga nikibindira ndetse nisuka birahari n'ubuntu nshakumbwire mbiguhe ubijane birahari rwose ariho ugikumbwire ugize neza kubunyiruriye ndakweruriye ngiye nanjye ngiye gutegereza igihe uzarambirirwa ukambwira nzaza nshingire genda utegereze gusa ngusabye kutazagira n'inzoga nzanira mu rugo ntayi n'inzoga yawe nzaka mu rugo rwanjye bose ubimenye ninzu ubwandu uzakwiyibukiriza umva nkubwire n'izi nsaguka nzayizana ahasigaye rumbwire nimundebera kwandukanye n'isindagire ntibakagushye yezu oya ariko ngiko se rumva namwe koko mutumvikanye mwavugisha ukuri mukabivuga turi abagabo natwe turi abagabo twagira icyo tubyongeraho gusa murumva atambenzi umwana ni uwanje kandi ntabwo namuhakaniye nzamwibuka wari yakunda arishyo none se nagenda ategereza urabona uzashyingira mu bihumbi bibiri gushyingira umurwayi rero oya umurwayi mwumvise ko ndetse mwiyumvira nubwo rero se nzarugarukamo wowe urabeho kuko kereka ahubwo abapolisi ni mubare zawe urabeho rwose ngende yewe minyezamuwe ngwino nawe twigende n'ikibindi cy'abahiranye mugende tuzarebana ntabwo ibindi byabikereye kuri wenda mubijyana urabeho wagize hano ngo turabatenge bakoze mbese wajyanye n'inka yawe nimureke mutekane bana ba niko se nkiko we ni iki uriya muntu ni umwemye umugeni umwemye se umwemye iki ese namwe mugende ubwo se ibyo turabishinzwe uri umucamanza kugenda ko turagenda aho mugende ho ariko hari abagabo ntihapfa abandi ariko mwamvira muko ku inzoga yarangiye mushaka iki mugende mwese ntabwo mushaka mugende murangirisha njyewe ngiko mugende ku inzoga mwayinyoye hari ikindi mugende Uzamuku wavuye mu misharyari yewe narinje mukanya ese wahoze ukora iki nahaga ka kanyana utwatsi mwiriwe mwiriwe yego nyoko ari he yewe sinzi aho yerekeye ariko uzamuku uzi uko tunywana igikirogo muko duteze niko karame kubona ingo y'abandi byari ya hagatatu nawe ukaba ukiri aha uyu akaba ari umwaka wa gatanu ubona bizagenda bite ko ndeba nabo bicecekeye mwabihoreye se nibashaka ibyabo bazaze babijyane hajya bite na wa musore wawe w'ibutare yewe nabonye urwandiko rwe ambaza niba narareze mu rukiko ariko amaherezo ntazirongorera abandi yambwiye ko azantegereza kugeza ubwo bazadutanya na Rukundo ariko avuga ko nibirenga uyu mwaka azabyihorera nguko none se wareze bikarangira cyangwa se ugasanga Rukundo oya sinasanga Rukundo ahubwo nzajya kurega yahubwe ejo ariko se nzamenya ndega ngo iki kugira ngo ni uko utamushaka gusa nibyo none se ko warangiza kumwemerera imbere y'ubutegetsi uzarega uvuga ngo iki ko nanjye binyobera nzavuga ko ntamushaka gusa uzakora icyo bashaka niba nampona kandi banshiye amafaranga agakira azayatangiye hari ayabuze se atazamfunga se ikindi kibazo kiri he nibyo ariko rero reka dushake izindi mpamvu ikindi nazavuga ko ari umusinzi kandi koko arasinda sinshaka kandi umugabo w'umusinzi rwose reka atazanyumenera agahanga nibyo
ariko se harabanywa ndi basindema ico wakireka ahubwo uzabuye kwagenda nduka ngo ndimbwa yee yee uzabuye kwavuga ngo ndakabwa yewe ivyo nibyo koko ariko se nzabibonera abagabo nibabambaza birakomeye koko ariko humura nzababona haguma abagabo bukuri naho abibinyoma ntibabura niwe wahicupa rimwe yakwemera akaja kuvuga ibinyoma yewe mbonye kindi nikihe nzavuga ko nterura ubwanyika indaya kandi koko yarabivuze yarambwira ngo gakire nirata na sinzamubona wabivuga ntacu yewe nzanavuga ko yanze kurongora ku bwende bwe akaba ashize imyaka itanu yose kandi mu mategeko birimo nuko ntayifite hano naho ubundi niko byanditsemo ari he ari harya kubiraho nkorera avuga ngo iki yewe hari ahavuga ku mugabo uzasiga urugo rwe mu gihe cy'amezi abiri niba ari abiri niba ari atatu sinibuka neza ngo azahanishwa niba ari igifungo niba ari amafaranga cyangwa byombi simbyibutse neza ko wumva se nyine ari ugusiga urugo rwe wumva bihuye none se kuba yaranze kundongora si kimwe no gusiga urugo rwe kwari twese twanze kuja mu nama yo gushyingirwa aha twanga se twanga iki none se yongeye kugaruka turanga nagenda heza bishaka ntacu bitwaye nacu uzakirigire ese ariko ubundi ko ari ugushakisha ibirego ubundi nyoboye koko ko nzatsindwa ariko ubundi wabyihuriye ukemera rukundo kandi aho bigeze aha ubanza wemeye ko akurongora atakurongo erega maya ashobora kubyemera kumpima nagere wakangirira nabi ni koko uzaregera ibyo yewe nzajya ku wa gatatu utaha ahubwo ubanza aribwo wakira ibirego ngaho subira mu mirimo uwitwa uzamukundana n'ukundo barahari turahari nimuhagarira hano imbere hari abagabo mwazanye bazi ibyanyu nabazanye ubwana juje wowe se rukundo kere ntabo nazanye kukize nawe yazanye abagabo wazanye ni bande madamu hari uwitwa Kazarusenyi undi banga mwabo undi Kasiribanye undi nabo Kazarusenya banga mwabo na Gasiribanye musoke niwe ngombwa barabahamagara babaze ngaho uzamukuru sobanura icyo watangiye igara muri iki kirego ndarega rukundo nsaba ko mwadutanya ni umugabo wawe twasezeraniye muri komine ariko ntiyandongoye uramurega ko atakurongoye ni kimwe mu byo murega ibindi murega ni ibihe ndamurega ko ntezura ubwanyita indayeboshye hari uwo yigeze mfatana nawe ikindi ndamurega ko agenda ntukira ababyeyi ikindi ni icyo kuba yaranze kundongora akanga no gukuranura ngo nishakire ahandi nibura nta kindi rukundo karame bwana juje ufite icyemezo cy'uko washyingiranywe n'uzamukunda igihe kindi gifite bwana juje kize ni hano nakire urakoze niko se madamu karame kutireba rukundo ari umugabo wawe umugabo umara imyaka itanu none kandi nababwiye ko atandongoye ceceka se w'indogo ubanze wumva ikibazo none ko twumva usaba ko tubatanya nta mategeko burugumisitiri wabashyingiye yaba yarabasomeye
yaraya dusomeye atubwira ko ari mu mushobora kudutanya habonetse impamvu. Ibirego byawe harya si bitatu? Ni bitatu. Ugambira rero garukundo ko akwita indaya. Akuvugana nande? Akaba kubeshyera. Akavuga umucuruzi w'ibutare. Niko se madame karame uwo mucuruzi arahari se koko yitwa nde? Yitwa Gakire. Muceceke muceceke. Gakire si uwo yigeze kugera iwanyu? Yarahageze ariko ibyo rukundo atuvuga aho aratubeshyera. Muduhe ituza di kuri umunyaruhengeri Gakire akaba umunya harya harya wabo ngo nihehe? Ni Butare. Yee kuri umunyaruhengeri akaba umunyabutare muziranye he bituma agenda iwanyu? Ni inshuti yacu ariko si ndi indaya ye. Reka si bitukubaza. Si bitukubaza. Icya kabiri uravuga ko rukundo yagutukiye ababyeyi, ese ni so ni nyoko cyangwa ni bose? Ni data. Ushobora kutubwira ibitutsi yamututse? Sinashobora gusubira mu bitutsi ariko abagabo nazanye babivuga ni mubabaze. Hanyuma se tutarabaza abagabo utanga mu gihe se watukwaga, ese ari hano? Se ari hano? Ntawuhari. Yee mu gihe se watukwaga hari abo mwaregiye ngo habe haranyeti yanditswe yakozwe? Ntabo. None se bari abagabo wazanye urabona ko ibyo baza guhamya byakwemererwa nk'uko bishingiye kuki? Ibyo ni mwe mwabimenya. Icya gatatu arega rukundo ko atakurongoye kandi akaba atarakoranwe ngo ushakire ahandi. Yaba ari we wanze ko akurongora? Oya ntabwo ari njye wanze, ahubwo ni we watangiye kwitoratoza impamvu zo kunyanga agenda nteza urubwa antukira ababyeyi nk'uko mwabyumvise. None se icyo waba wifuza ni iki? Ndifuza ko mwadutanya nawe kuko atanshaka nanjye simbe mushaka. Rukundo karame guhana jushe. Yewe uhawe umwanya wo kwigura ku byo urezwe n'umugore wawe. Erega si ndi umugore we. Buretse mada buretse. Rukundo se urahakana ko utajya wita umugore wawe indaya? Ndabihakana rwose. Ubwo sinamwita indaya nshingiye kuki ko ntawe ndigeze mufatana nawe. Nuwo mukire harya ngo ni mukire ni bakire ninde? Ni Gakire. Murakoze. No Gakire avuga ni ukuri simuzi, sinigeze mubona iwabo cyangwa se ngombe hari icyo naba naramuvuzeho. Ayiba se icyo kutuka se? Nacyo arakimbeshyera. Ubwanyu mwumviye ko nta bantu yigeze arigaho ngo bikorerwa nketi uretse abagabo yazanye baje guhamya ibitarigeze bivugwa. Icyo ukwanze kurongora se umukobwa w'abandi ukanga no gukorana urakivuga wiki? Icyo nkivugaho ni uko iwacu bajyanye inzoga iwabo zo gusaba umunsi wo gushyingirwa, hanyuma bakatubwira ko ngo umukobwa wabo arwaye, bavuga ko ngo niyoroherwa bazadutumaho bakatubwira umunsi wo gushyingirwa mu kiliziya. Kugeza na n'ubu nta kintu bari batubwira ntibari banadutumaho, uretse uru rwandiko twabonye duhamagara hano mu rukiko nta kindi. Nibyo mada? Niko byagenze. None se ko twumva rukundo uyu nguyu nta cyaha tugaragaje yagukoreye, urabona twabatanye dushingiye kuki? Nimushingire kuko utamushaka gusa. None se muramunsindiraho ntamushaka nawe atanshaka twabana dute koko? Natwe nicyo twibaza. Niko se ruku karame ku mugore bavuga ko atagushaka akabasaba ko tubatanya nawe urabyemera? Mu bisuzume ariko rero jyewe numvaga mushaka kuko ntacyo napfuye nawe. Ikindi kandi niyemeje kumukunda kuzageza igihe nzapfira. None se ku mugani we urabona muzabana mutatagushaka? Yenda ubwo naba mushuka amaherezo azemera tubane. Tubana iki se? Singushaka. Ariko uko uzamuku uranyangira iki? Ni ubukene? Ni ubukene nyine ndetse ni ubutindi.
Yesu ubwo niki ko ntazakira? Nushaka uzakire nushaka uzarurere ko kazi kawe. Kuzamuko. Ibo kiryandura n'inseko yawe dutekereza iby'imibereho yacu twembe di. Yewe singushaka ye. Sirika iryanzira y'ibizi gutwaziguraga twanga guciye ubusama ngo tudasezeranaho tudasezuye ibyuzuye imitima yacu. Yego ubwo uratigiye singushaka. Niko. Ibuka cyakiganza ku kindi. Igihe twari tugandaje mu kigarama cya Kigombe. Uragorwa n'ubusa rwose singushaka. Zirikana urukundo rw'abakundanye ureke koshywa n'ibigushuka biguruka hariya ndabitagira n'amababa. Yo singushaka rwose ugurate igihe cyawe. Nikuza muku. Yego ravunikira ubusanzwe. Uribuka indahiro warahiriye imbere ya burugumestre uvuga ko ubaye umugore wanjye tuzatandukanywa n'urupfu gusa. Ubuso urabona napfuye. Warapfuye nyine ko wapfire mu mutima wanjye se ndakurikire muri ntumbi ntuzaburira mukanukira. Muceceke, nimuceceke mukagira ibanga. Nimuceceke. Kana mureka gutukana hano urumva ukundo se hari kindi ongera kujya umaze kuvuga yewe ntabwo narinzi ko bigezaho umuntu utinyuka kuntukira mu ruhame ko ndi ntombi se byongeyeho kandi mu rukiko ubutandi ndamwemereye burundu genza akurikirana utwanjye rero kuntu ndamwemereye zakurikirana utwanjye gusa cyaje koko Ee ngaho rero nimuze musinyire ibyo mumaze kuvuga. Aho. Nawe. Mirwa yemwe. Mirwa. Mirwa namwe. Nibande Nitabu Komezuz Uraho tabu we Urahose Makuruki Meza Naeje kurebu za mkunda Za mkunda shura mureba hui ki Kuibye vya murangiri yeho Hameza atesi Tako Kwa wandi kubarugwara malaria Pangu imiti wakoro herugwa Ya malaria ini kwa kujira Nsiya kubwiye ko agwaye malaria. Ikindi se arwaye niki? Kina za malaria za hano ye. Pite musa. Arwaye iki? Ngwino mwibarise. Yego ko nyagasane. Yego zamuko. Kara. Yego se wararembye. Yego nyagasane uraho. Uraho nawe. Yesa kuzwe. Teka. Yego nyagasane we. Sikuwari mjewa kanya kwawe. Usiwari ya nishu. Kwa kuchiti. Na miti ya miti sana akinu ya kumariye. Ashuku. Ya kasana we. He? Na hata reba neza kukira mwita na munga hobara vura za marari. He kuko. Yara kubeshi rurunga kwa za marari ya. He. Yaba hende ya mwichi na gamo. He kumane wala. Fitisi. Yara atukuitese. Yari mfucha hubuko. Ameza tanda tu yose. Hei kumani horawo. Nilisho waka. Yakasa niwe. Usamuku. Hei shaga hezi. Kaneja zanyi naibi kia kanali mwerukosi. Tuketubana na wese. Ditumime nyaruko kubisi jihwereye. Sinza hoba zihishada. Hezi na amena. Wabija yetu jire ngora. Usamuku. Kukwaru tukuite. Kusini yandi mwakari. Yawe. Kunarinzi kwa witonda gawa kanyagawa. Ntawamenya da kondo ana basure simbo n'abacaracara muri urugo ureke gakire ye nishana tumwerko sirivugo se wa mukobwo yigwanda we uyu muhanya zapfa dakize tureze bundi rukundo yaramutsinje ndabizi kandi gakire yagombwa kuza none akamujana akanatanga iby'urukiko rwanciye byose none dore Ubusa yazabwo yamujana. Ureba uko ameze. Uko ameze na. Atuvanya matamu kanwa yo kanyagwa. Gakire sa yagombaga kuza uyu munsi. Aha, yari yadutumyeho da kwaza none. Ndetse bayageje n'undi tuzi impamvu ya mubujije. Wenda n'ubundi araza haracyarika. Ah, nashaka rorere. Yaza gase ngo bimarike. Uzamukunda.
Nagenzi, nagenda aratwisa ariko atwisa atire cyo kanyako. Yewe nawe mwe murenganya siwe. Ngo siwe? Ayitwara gasa atari we. Niyo byose biba ntarakira ibintu byo munyarwanda. Reka mumufatanya nakuriye kuntu yemereye. Atarashaka kumererwa nabi. Nakazi iki? Mubabarire rwose. Akazi iki? Ababyeyi tugira ingorane. Yego baba cyakora nyagasani we. Sinzi ko azazanzamuka. Yewe uzamuka hari urupapuro nari urwandiko nari nkuzaniye. Dore naruhawe n'abamupurantu ngo wiwanyu ukora ku kazi wanyu. Urwande. Simbizi nabonye uruhare urw'akazi. Ruriho na kashe ya opirwa nyine. Ubwo n'urwo ku kazi bakwandikiye. Nyakira. Ngo wenda barampamagara ngo nsubire ku kazi kandi nta n'intege nifitiye. Ngaho soma numva ibyo bambwira. Nta maso yo gusoma njye nifitiye. Yewe. Kora sinzi ko meze nabi koko rwose. Reka njye kwifungurira akabureka ka radio. Tere rwa rwandiko koko n'urwo ku kazi w'agacwa. Nga dusome musomere dukurikije imyifatire idashyitse werekanye ku kazi kaga kaba gasane usuragira ute niba urakore kuganira nawe no kudufaranga tw'akazi baramwirukanye koko gasane kose n'ibikino kagira imana yiwe iyo ndirimbo ugenda neza shenge yose kubitunganyije iririmba nyumvire rero ko kuko umuntu uva nuko katatabivuze kandi nyine kibigakirurira umuryango wagera duhimbanda utubazi uramenyesha ufite n'abavandimwe ko mukuru w'imana wende kunyore ibyawe ngebera usigakire akire kucyome cyagashije yabaho mwana y'u Rwanda wenda nyane wenda nyane we ubu mbaye wenda we ibyange beranye mwana y'u Rwanda we Ikinamico.